mfite byo kubivugaho. Nzi ko ntacyo nayiteze Ivugire kirenze zandane. ibyabaye. N'ubundi nta kindi pe. Umuntu yari ikiganza atanu bira gusa, ndasobanura. Ntacyo. Njye muri tactique Oya, ngashyiramo. nababwiye ko nanjye Ahubwo rwose se karibo ntazo babwiye nkeneye. ngo basibomoye baboreshe, baraboresheje cyangwa ntibabikore? Reka, reka. Tuwambie Ikintu zandane. cyabaye, hoteli twari ducumbitse n'ubundi niyo APR yagiye gucumbikamo hariya i Cairo mu Misiri, ntabwo yahinduye hoteli. Iyo hoteli rero ni hoteli isa naho rwose ari nshya. Mu masaha y'isaa 2 z'ijoro, mbere y'uko ikipe ya APR FC bucya ngo ikine n'ikipe ya Pyramide, buri bucya ngo bakine saa 2 z'ijoro, haje imodoka nziza cyane ifite ibirahure by'umukara, nziza kabisa, iparika imbere ya hoteli. Ndi kuyibona kabisa hoteli n'ubu ngubu mu maso yanjye. Hanyuma abahungu, mu gihe abandi bari bavuye kurya saa 1:30, abahungu babiri, Yusufu Dawuda ndetse n'umuhungu witwa Mamadusi, bahise bajya muri iyo modoka baragenda. Bamaze amasaha 4 bataragaruka, bagarutse saa 6 z'ijoro kuri hoteli. Aba basore babiri rero mu kugaruka saa 6 z'ijoro bagize ibibazo bikomeye cyane, kubera ko abantu bashinzwe umutekano kuri hoteli Hoteli ya gisirikare, ubyibuke. Urumva, bari bamaze kubimenyesha ubuyobozi bw'ikipe ya APR. Ko hari abantu babo Baravuga bati: basohotse. "Hari abantu babiri banyu basohotse, nibagira ikibazo mutabitubaza," kuko hoteli nyine ibifite mu nshingano na protection y'abantu. Ubwo rero team manager wa APR Kavuna ahise abyuka, nta no kuryama ubwo, urumva. Ajya mu Urumva? byumba kumenya abadahari. Ntibababona kuri telefone, mwibuke nimero zabo ntiziriho. Roaming. Ubwo bavuye kuri interineti, nta nubwo bari kuri za WhatsApp, baragiye, abahungu baburirwa irengero saa 6 z'ijoro. Imana ikunda Kavuna n'abandi bayobozi ba APR APR. Yari aryamye, yaracunga. Uyu n'abatoza bose bari bicaye bibaza ati: "Se baba bagize ibibazo?" Saa 6 babona abahungu barakimiranye, barinjiye muri hoteli. Bati: "Niko basha, muvuye he? Nta n'isoni, muri iki gicuku dufite match mu gitondo." Abana b'abahungu baramwara bati: "Tuvuye kureba manager wacu." "Muvuye kureba manager wanyu, nyamara twari tubizi ko aya manywa twese turaba dufite umwanya." Aya manywa nyine tuvuga Kuko bari y'uyu munsi. buhaguruke mu gicuku. Match bwakeye twayikinnye yarangiye. Ayo manywa yose ko mwemererwa kujya gushopinga, abahura n'aba manager babo bagahura, abahura n'inshuti zabo bagahura, abashaka kwigira aho bashaka bakajyayo, mwebwe n'iki gitumye mugenda buri buke match iri bube, kandi mubizi neza ko ari ikizira kikaziririzwa muri APR? Bahita babwira abantu kuri hoteli ati: "Mudukatire amashusho," donc CCTV cameras zafasha zo kuri hoteli. Basohoka, baninjira. Basohoka baninjira, igihe Ibizibiti. basohokeye binjira mu modoka n'igihe binjiriye basohoka muri iyo modoka, kuko urumva niyo bagusiga kuri gate yo kuri hoteli haba hari yakuruye. kamera zikurura. Barabikata, bahita babyohereza I muri Kigali. APR. Biba birazamutse, bizamuka cyane, bihindahinda, babiguye kuri WhatsApp z'abayobozi ba APR. Fande de notification kuri WhatsApp mu gicuku. CDS. Fande CDS notification, ndi mufande ukomeye cyane. Notification zigiye nko ku 100 nka batanu, pa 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 pa. Ibintu biba birakomeye cyane muri APR. Inama y'igitaraganya ibirateranya ku matelefone. Général barahamagarana: "Ibintu ni ibiki? Ibintu ni ibiki?" Baravuga bati: "Ntimubabwire nabi, nimubareke baryame, nimubareke barye, hanyuma ntimunabwe ko twabahagaritse." Gutya niko umukecuru yakubwiraga mvuye kuzerera nijoro, avuga ati: "Ntimumukubite nijoro mudateza umutekano." Hari igitekerezo cyo kubirukana. Direct. Direct, barabatoya, mubareke Dufite Mwe match. mubaretse, Bazatahe. Burije, wikubita umwana nijoro. Cyabaye rero, Burije. amasaha yo kugera, urumva Y'umukino. nyine umukino mu gitondo bajya muri réunion technique, coach yasomye 18, ntiyigeze Ntibiyumvamo. abashyiramo, ntiyagombaga kubashyiramo, biranumvikana. Aho birumvikana Nicyo ubuyobozi cyane. bwari bwadesize ko batagomba kujya kuri feuille de match, kuko APR iranabizi, ifite experience ku bintu byabaye kuri ba Cimangana, ba Mutesa Mafisango 2010, aho bavuga yuko nabo batorotse camp bari i Kinshasa, bakajya kubona n'abantu muri Mazembe. APR yaratsinze 1-0 hano i Kigali, igatsindirwa Retour. 2-0 muri Kongo Kinshasa, i Lubumbashi hariya, Mazembe ikabasezerera. Icyo kintu rero APR abajenerale bakibukaga, baravuga bati: "Abantu abo ni abagambanyi ahubwo." Uzi bavuye. Baratubwira n'abo batari bagiye kubona nabo muri Pyramide, ba ma tactique n'abakinnyi bacu bazabanzamo nuko twapanze gukina, bakatugambanira. Hari n'abavuga bati wenda bari bagiye kwinywera agacupa. Hari n'abavuga abakinnyi bati hari n'ukuntu umukinnyi aba yagiye kureba ukuntu Bombi se ko nta yagorora n'umwe. ingingo neza, umugongo gake, avuga ati ntawamenya, reka nisayidire kuri Yeza kuzwe Ajya kureba Kayira na gahunda ya atandukanye na ntungu. Ariko ibyo byaba bivugwa byose, APR chairman amaze kwivuganira n'igihe, chairman Brigadier General Deo Rusanganwa aravuze ati imyitwarire mibi yabo, umutoza niwe wabahagaritse, mutegereze umutoza abanza aze, tuzabaha ibisobanuro. Ntabihakana, arabyemera ko byabaye. Iyo ni confirmation, si bya bindi bita ngo ni amatiku. Nicyo musigaye mwita ati abakobwa za ndani, za siri. Aho bikomereye muri APR, gahunda ihari, n'ubwo abahungu bari basigaje buri wese imyaka 2, kuko basinye 3 bombi, naje kubimenya. Buriya ngo Dawuda yasinye 3 na mugenzi we yasinye 3. Nanjye ko Dawuda ari 2, sinzi niba mutangazaje atanyobeje. Ikiza Ngo ni gukurikiraho. 3 3. APR ngo irashaka guhita ibabwira ati nyuma y'aya makosa atihanganirwa rwose, muhite muzinga mwigendere. Ariko Dawuda we ngo akaba nanasanganwa ikintu cya indiscipline, No muri ku buryo ngo hari Tanzania. n'igihe bajya bamubwira ari nijoro mu gicuku, wavuye kuri telefone ukaryama, wakabyanga. Oya, za ndani zo muri Tanzania, ngo yavuga ngo ngiye kusari, akagenda nka saa 6, agiye kusari saa 6 akagaruka, Agahita. akagaruka nka saa 9, akavuga ati se ko gusari bitarenze iminota 5, kaba bakimukibanuka mbona bajya gusari bakagaruka iminota 5? Ngo team manager akamusanga yicaranye n'abandi banyagana muri Tanzania, bicara aho ngaho binywera icyayi. Oya, ngo hari nubwo yikora akavuga ngo ngiye kureba mushiki wanjye iwabo muri Ghana, ngo se waretse ukazagenda wenda twagiye muri Mu biruhuko. Mu biruhuko, akagenda akabirengaho. Ariko ikigiye gutuma babirukana, ngira ngo harimo ikintu cy'agasuzuguro, kuko bari babujijwe. Bahuye na team manager kuri hoteli basohotse, aravuga ati murajya he, ko ibyo gushopinga tuzabikora ku wa mbere, murajya he? Bari barabyemera ko bari bakoze ikosa. Bahita Basubira batoroka. basubira muri Muri hoteli. Muri hoteli. Team manager Kavuna agiye muri réunion technique gutegura iyi match, abwira umusekirite waho ati aba bahungu, urumva nk'umusirikare hari ukuntu yantisipa akareba, akavuga ati aba bahungu byanze bikunze baraza kugenda, nibagenda Uhita umbwira. uze kumbwira. Babirengaho, yababujije, baragenda. Dawuda Aravuga we ati, aka afite n'ibibazo. gasuzuguro Mu masegonda, mu muri masegonda, APR. iminota 3 Dusoza, tubyaze Dawuda umusaruro. afite n'ibibazo rwose. APR ngo raporo zinagenda zivuga yuko rwose ngo yikundara kuri gahunda ya Heza kuzwe cyane. Umva, Ni ibibazo, araremerewe cyane, ashobora guhita wirukana. njyana Mamadu muri ngo bashobora Tenga. guhengekereza. Ariko kwa Dawuda. Ariko kuri Dawuda sha, Njyana raporo yabaye mbi cyane. Njyana kuri Tenga, ikigezweho, ubundi tuze tugane ku musozo. Yes, igezweho birumvikana ni ukwaka fagitire za EBM. Birumvikana kubera ko kwaka fagitire za EBM ni ingenzi cyane mu buzima bw'umunyarwanda. Hanyuma iyo amaze kuyaka rero, kugira ngo ibintu birusheho kuryoha neza cyane, agenda atsindira ibihembo, ni uko afata telefone ye agakanda *562#. Iki gihe aba yiyandikishije muri poromosiyo ya Tenga Promo yazanywe na Ikubire Loto. Hanyuma gutangira gukina kugira ngo ugende uzamura amanota nyuma yo kwaka fagitire ya EBM, nabwo ukanda *562#, ugatangira gukinira ayo manota. Hari ibihembo bya miliyoni 50 z'amafaranga y'u Rwanda abantu bagenda bagabana, bikagenda bigenda neza cyane, babona miliyoni, miliyoni 2, 100,000.